Banyarwanda bavandimwe, inshuti za radio La Voix du Grand Lac, ariryo jwi ry'ibiyaga bigari, ndabaramukije. Mfite ikiganiro uyu mugoroba, ubundi ngomba kugitangirana n'umuvandimwe François Mutuyemungu, nk'uko nari nabibabwiye, kandi koko araza kudusanga mu kiganiro kuko agize imirimo yihutirwa agomba kubanza akarangiza, noneho akadusanga. Ubwo rero ndatangira ndi njyenyine, aradusanga mu kiganiro, dukomezanye kuko izo nshingano asanze afite nazo zirakomeye, ntabwo ari ibintu byoroshye. Aradusangamo ukomeye cyane. Rero uyu munsi insanganyamatsiko y'ikiganiro cyacu iragira iti ingoma ya Kagame cyangwa u Rwanda, kuko Kagame iyo tuvuze Kagame tuba tuvuga n'u Rwanda. Aho azagwa natwe tuzagwa, aho tubishaka tutabishaka, mu muhengeri. Uwo muhengeri rero twibaze tutese, uwo muhengeri Kagame agiye kutugushamo uzaba uteye ute? Umuhengeri Kagame agiye kutugushamo ni umuhengeri wa politiki, ariko ushobora kutujyana no mu bindi, kuko politiki burya niyo shingiro ya byose. Umunsi byadupfanye twese tuzayigwamo nyine, nta kundi byagenda. Mbere yo gutangira rero, ndagira ngo dutangirane n'indirimbo yacu isanzwe itangiza ibiganiro. Nkaba mbiseguyeho kuba François Mutuyemungu mwita commandant François, kuba atarahagera si ikosa rye, si n'ikosa ryacu, nuko gusa nababwiye afite inshingano z'akazi agomba kubanza akarangiza. Si twe tuba twitegeka muri byose, kandi tumushime ko agiye gutangiza nyine, agiye kurangiza izo nshingano ze, ahasigaye tugakomezanya nawe. Ndabona ibyerekeye indirimbo yacu bitaza, ndabona bitaza rwose, ariko ntacyo navuga ko mwana yihaze, ndetse tuzaba tuyumva ikindi gihe. Uyu munsi rero nari nateguye ingingo zinyuranye zerekana nyine ku Rwanda rwacu, cyane cyane ko ingoma ya Paul Kagame igiye kurugusha mu muhengeri. Abatazi umuhengeri icyo ari cyo, umuhengeri navuga ko ari ilevage, iyo mu nyanja hari amazi menshi azamuka, ilevage amazi afite umuhusi mwinshi, cyangwa se za orage n'ibindi bishobora guhungabanya umutekano w'isi, ni umuhengeri. Maze rero ingingo ya mbere nagira ngo tuganireho ni imyifatire ya perezida w'u Rwanda. Ndabivugaho make, François niyinjira araza kubidevelopa atubwire icyo abitekerezaho, kuko arakurikira cyane. Murabizi Manda François ni umuntu ukurikira ibibera mu Rwanda cyane, ibibera mu karere cyane cyane ibibera muri Congo y'Iburasirazuba, hariya habera intambara. Uyu munsi ndagira ngo tuganire ku magambo Perezida Kagame, niyo ngingo ya mbere mpereyeho. Amagambo Perezida Kagame yavuze kuri Victoire Ingabire, perezida w'igihugu, ntiyashimishijwe no kubona Victoire Ingabire baramubujije kwiyamamaza ngo nawe agerageze kugira icyo yamarira Abanyarwanda. Ngo yagera mu gihugu mu 2010 bamubujije kugira icyo yakora, bamubeshyera ngo yahakanye Jenoside yakorewe Abatutsi, kandi atari byo. Nta na hamwe biri, nta na hamwe yigeze abivugira. Bamufunga imyaka 8, bamaze kumucira 15, bamufunguye, bamubuza guhumeka, bakamubuza gusura umuryango we, ibitutsi ni byose. Ariko noneho
amagambo Perezida Kagame aherutse kuvugira ku Murindi cyangwa ahahoze ari Byumba, ariko hariya ba Kagame bari bihishe igihe cy'intambara, n'amagambo ateye isoni. Ni amagambo rwose umuntu uyobora igihugu witwa ko ayobora igihugu atagombye gukoresha. Birakabije, yarengeje urugero. Umuntu wese ufite ubwenge, umuntu wese muzima ntabwo yagombye kubyemera. Umuntu wese utekereza utari na Perezida wa Repubulika yagombye rwose kwirinda gukoresha amagambo nk'ayo Kagame yakoresheje, avuga ngo bitwara ingabire umubyeyi, ahubwo ni nyogokuru w'abana afite abuzukuru. Perezida Kagame akagenda imbere ya rubanda, imbere y'ingabo ze, ati ka kagore Victoire Ingabire. Mumbabarire, ndabona bitari gushoboka kubihitisha kuko sinzi ahantu byagiye biri kubura rwose. Akagenda akajya gutuka Victoire Ingabire ngo ni akagore, ngo gakeka ko gashobora kuyobora u Rwanda. Uko akagore gato arashaka kuvuga iki? Kugeza ubu nayo kumva icyo ashaka. Victoire ntabwo ari akagore, niyo yaba akagore kandi si akagore kawe. Ufite umugore wawe Bwana Kagame witwa Jeannette, nawe uri iruhande rwa Jeannette. Hari abavuga bati Jeannette arafatitse ariko afite akagabo gato kameze nka sinabisubiramo, ariko hari abakoresha ayo magambo. Birekere rero abagukritika kuko uri perezida w'igihugu, ariko Victoire Ingabire nta mirimo ya leta afite. Icyamuzanye mu Rwanda ni ugukorera igihugu cye. Yaritanze bihagije, yarabifungiwe, aho afunguriwe mushaka kumutera ubwoba ntakagaruke muri politike, aranga aranangira arakomeza. Victoire Ingabire ntatukana. Victoire Ingabire gucyaha ko ngo ari akagore katazi ubwenge ni ukwibeshya cyane, kuko Victoire Ingabire ari mu bantu bo mu kigero cye, imyaka ndakeka 54 cyangwa n'itanu muri iki gihe, muri 2024 abantu bo mu kigero cye bazi ubwenge ku byerekeye u Rwanda no ku byerekeye amahanga nk'ubwa Victoire Ingabire ni bake cyane. Icyo bigaragaza rero ni iki? Icyo bigaragaza ni uko iyo ubonye cyangwa ukumva Victoire Ingabire ugira ubwoba. Ugira ubwoba ni ibintu bigaragara, ni iteka. Ntusiba kumutuka, ntusiba kumuhonyora mu magambo. Ibyo bintu rwose nkeka ko byari bikwiye guhagarara. Byari bikwiye guhagarara. Perezida Kagame akisubiraho. Perezida Kagame akisubiraho kuko ntabwo bimukwiriye. Victoire Ingabire uti ni ka kagore k'akajenosideri cyangwa kavutse mu bajenosideri. Njye nashimye igisubizo yaguhaye kuko ntabwo Victoire Ingabire ari umujenosideri. Icyo ni icya mbere. Jenoside yabaye atari mu Rwanda, keretse niba yarayikoze mu bitekerezo. Niba ari gukeka, wenda cyangwa yayikoze mu bitekerezo. Ariko rero aho ngaho naho waba wibeshya cyane. Victoire Ingabire uti ababyeyi ntako utagize, ntacyo utakoze kugira ngo Victoire Ingabire umuteshe agaciro. Mu Buholandi mwagiye gusaka iwe ushaka kumuteranya na leta y'u Buholandi, ntacyo utakoze kugira ngo urebe ko bamwambura ibyangombwa cyangwa abana be, kugira ngo urebe ko hari icyahindu. Mbabarire mbanze ninjize Francois Mutuyemungu kuko ndakeka yahageze.
François, tegereza gato, tegereza, tegereza rwose. Uyu munsi twagize problème technique ariko zirarangira mu kanya. Ikintu cyabaye rwose. Nikeneye François, twongere dutangire ikiganiro. Biri kugenda bitera. Dufite ikibazo cya tekinike kuri ordinateur yacu. Komanda arahageze, komanda arahageze. Nubwo ataracana mikoro ariko arahari. Komera cyane François, amakuru y'uyu mugoroba. Amakuru ni meza, ni meza. Ya, nari ntangiye kugira ngo abakunzi bacu badakeka ko twabaswahiye, nabamenyesheje ko ari saa kumi n'ebyiri, nawe wari ufite akazi kandi, ariko icyangombwa ni uko uhageze. Dufite rero utubazo twa tekinike, sinzi uko byagenze, ariko turabivamo, turabivamo neza. Ndagushimiye kandi kuba uhageze ku gihe. Nari maze gukora introduction mpereye ku magambo Perezida Kagame yavuze atuka Victoire, yifashe ku gahanga atuka Victoire amubeshyera ibyo bintu rero, ku buryo ngiye ku giti cyanjye kandi nawe nzi ko ari uko, yanteye isoni, yanteye isoni rwose. Kuko ntabwo ari ibintu bisanzwe mu mateka y'igihugu cyacu. Nubwo Perezida Kagame yirirwa avuga abandi abatangiye gutegeka u Rwanda mbere ye, ariko ntabwo twigeze tubona Perezida w'igihugu yifata mu gahanga ngo atuke Umunyarwanda cyangwa Umunyarwandakazi, cyane cyane ntacyo amuhora ngo tukimenye, ari urwango gusa cyangwa ubwoba. Sinzi niba rero warumvise amagambo Perezida Kagame yavuze kuri Victoire Ingabire, ariko niba utarayumvise wenda nabanza nkayacishaho noneho tukabona gukomeza ikiganiro. Icyakora ni iminota itanu cyangwa ine, ntacyo byaba bitwaye tubikoze, kugira ngo mbese tumenye icyo tuvugiraho. Reka dutangire tumwumve. Turumva reportage yose yakozwe n'umunyamakuru wa VOA. Ikiganiro Perezida Kagame yagiriye ku murindi w'intwari mu murenge wa Kaniga mu karere ka Gicumbi mu cyahoze ari perefegitura ya Byumba ni mu majyaruguru y'u Rwanda. Aha ni naho hari ibirindiro bikuru by'abari abarwanyi b'inkotanyi mu rugamba Perezida Paul Kagame yari ayoboye kuva mu 1990 kugera mu 1994. Ni ikiganiro cyatambukaga ku mbuga nkoranyambaga zirimo imiyoboro ya YouTube itandukanye. Perezida Kagame yagarutse ku mateka yo kubohora u Rwanda, avuga ko bitari byoroshye. Yakomoje ku buryo yamenye amakuru y'ihanurwa ry'indege yari atwaye Perezida Juvenal Habyarimana nabo bari kumwe, avuga ko yari amaze iminsi mike abana n'imfura ye Ivan Chomoro. Igihe Habyarimana yahanurwaga mu ndege, umuhungu wanjye yari hano turi kumwe. Twamenye ayo makuru igihe twarimo tureba umupira w'amaguru. Harya ni hehe? Ni muri imwe muri izi nzu. Habaga irushanwa ry'igikombe ku mugabane wa Afurika. Noneho hari umuntu wanzaniye ubutumwa ko indege ya Habyarimana yahanutse, kandi ko hari akavuye i Kigali n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Murabyumva, yari hano ndi kumwe nawe atari nk'umusirikare, atari nk'undi wese, ahubwo nk'umuntu wo mu muryango. Perezida Kagame yongeye kugaruka ku ngingo yo kuba amahanga munenga ku kutorohera abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe. Aha Perezida Kagame avuga ko batangira kwitwaza ko mu Rwanda nta bwisanzure, nta demokarasi, ruhonyora uburenganzira bwa muntu n'ibindi.
Perezida Kagame yongeye kugira icyo avuga ku bitangazamakuru byiganje ku mugabane w'Uburayi byibumbiye mu ishyirahamwe rizwi nka Forbidden Stories. Muri anketi bivuga ko byakoze ku Rwanda mu mushinga byise Rwanda Classified biheruka gutunga agatoki ubutegetsi Kagame abereye ku isonga ko bihohotera abatavuga rumwe nabwo ohereye kubari imbere mu gihugu kurenga n'imbibe zacyo. Muri iki kiganiro kandi Perezida Kagame avuga ko bamwe mu banyamakuru bashyigikiye abagize uruhare muri genocide na n'ubu bagikataje, akavuga ko abo batabura no guha agaciro abantu batagakwiye. Ageze kuri Madamu Victoire Ingabire Umuhoza, umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bwe icyarimwe n'umuyobozi w'ishyaka Darufa Umurinzi ritaremerwa n'amategeko, Perezida Kagame yamuvuzeho muri aya magambo: People like the Ingabire is like the, you know, somebody Ingabire, this is more woman of a genocide, you know. Abantu nka Ingabire ni nka Ingabire muramuzi, kariya kagore gakomoka ku mujenosideri, ariko bo bashaka ku isi yose yemera ko ari akantu gakomeye katavuga rumwe n'ubutegetsi. Mukuri bifuza ko ariko kaba perezida w'u Rwanda, kandi nako kakabyemerwa, kaba kari buri hantu gatanga amasomo. Ariko ibisi ibintu by'u Rwanda, nta munyarwanda wakwemera ibyo. Ariko abo hanze bari abanyamakuru bishyize hamwe, harya bitwa gute? Inkuru zibujijwe? Aha, birabujijwe kugira icyo uvuga kuri Ingabire. Mu kiganiro Ijwi rya Amerika yagiranye n'umunyapolitiki Ingabire Victoire Umuhoza, yagize icyo asubiza ku magambo umukuru w'igihugu yamuvuzeho. Yatangaje nyine kumva umukuru w'igihugu akoresha aya magambo, ariko nje mu burere nahawe no kubaha umuntu uwo ari we wese bikaba akarusha ari umuntu mukuru. Perezida Paul Kagame aranditse mu myaka, ndetse n'umukuru w'igihugu. Ntabwo rero nasubizanya nawe nkoresha imvugo nk'izo yavuze, ariko navuga mu minsi yashize ari mu kwiyamamaza yabwira urubyiruko ati mujye mureba abantu bababwire bitari byo, mubarebe mubasoma mubwire ko atari bo Mana. Nuko kuvuga rero ko umuntu ari akagore gato cyangwa nta muntu wiremye ngo yihe uburebure cyangwa ubugufi cyangwa ubunini, indi yakira uko iri kandi ishimira Imana uko yandika. Kuko badashobora gutegeka u Rwanda kubera inkomoko ye nk'uko perezida w'u Rwanda yabivuze, Ingabire yadusubije muri aya magambo. Kugira ngo hano perezida wa Repubulika yibagiwe icyo itegeko nshinga rivuga, ingingo ya 27 mu itegeko nshinga, oya ni ya 29, icyaha ni gatozi. Ntabwo rero naryozwa ibyaha by'ababyeyi banjye, usibye ko namwibutsa ko nta muntu n'umwe bashobora kuvuga uzwi n'abaturage b'ibitaro bya Butamwa, aho mama yakoraga ngo bavuge bati uyu muntu yiciwe mu bitaro bya Butamwa kandi yishwe na Dusabe Therese. Ibyo barabizi ko ari propaganda politiki. Icya kabiri, kuba yavuze ngo ntabwo nshobora kuba umukuru w'igihugu, aha naho yibagiwe ingingo ya 27 y'itegeko nshinga, kuko ivuga ko abo banyarwanda bose bafite uburenganzira bwo kugira uruhare mu buyobozi bw'igihugu kandi bafite uburenganzira bungana. Ehe, bugira ubusa ijwi ry'Amerika i Kigali. Urabyumviye rero, ibi bintu rwose ntabwo ari ibintu byoroshye. Kubona perezida wa repubulika ahaguruka akajya ibyumba ngo ajyanwe no gutuka Victoire Ingabire. François Mutuyemungu, reka nkwakire ahubwo winjira, narindi muri rwinshi sinabashije no kwakira ngo nkuramutse, nguhe n'urubuga kugira ngo uramutse abakurikiye iki kiganiro. Abakunzi bawe urabizi ko ari benshi, abakunzi bawe bari mu abo mukorana mu muryango w'ishyaka, abo mukorana kuri Radio Ubumwe, abo mukorana muri RBB, abo mukorana mu yindi miryango yose ufatanya nabo, RRM n'abandi. Ubwo rero ndagira ngo uguhe ijambo ubanze baramutse. Ikiganiro ni icyawe mu by'ukuri, njyewe nzajya nkwibutsa, ariko ikiganiro ni icyawe. Ndagira ngo ubwire Abanyarwanda icyo utekereza kuri iyi disikuru ya Kagame n'ibitutsi bye. Perezida wa Repubulika uzatorwa, urabizi azatorwa ngo kuri 99% mu minsi itanu. Ubwo rero tubihe amaso kandi tubihe amatwi. Perezida Kagame ahereye kuri Victoire, nako si wahereyeho atuka n'abaperezida b'ibihugu duturanye nkanswe. Ijambo ni ryawe François Komanda Mutuyemungu. Urakoze cyane bwana ambasaderi Jean Marie Vianney, reka tubasuhuze kandi tubashimire kuba mwadutumiye muri iki kiganiro kuri La Voix de Grarac.
n'iby'agaciro kuba turi radio kugira ngo ibyo dusangize abanyarwanda. Nkeka ko nk'uko nkunze buri munsi kubivuga, igihugu cyacu kimwe kirerekeza ahantu habi cyane. Ntatinze urebye kubona uwitwa umukuru w'igihugu ashobora kujya ku karubanda, ndabyita ku karubanda kubera yuko bya kiganiro cyatambukaga live ku miyoboro ya YouTube n'izindi social media, atinyuka akifatira ku gahanga agatuka umutegarugori muri cya gihugu kibeshya isi yose ko cyahaye ijambo umutegarugori, keretse nimba abategarugori ari ababo, aba bandi akaba ari uko nyine uko twumvishije abita mu mazina. Iki ni ikibazo twonye ko gikomeye cyane mu biganiro byatambutse kare kuri radiyo umwe nakomoje ku kintu cyo kuvuga ko mu by'ukuri tuyowe n'umusazi, kandi mu mateka y'u Rwanda ntabwo ari ubwa mbere igihugu cy'u Rwanda kiyoborwa n'umuntu w'umusazi. Bakurikira amateka y'u Rwanda murabizi ko u Rwanda rwigeze kugira umwami wari umusazi, akaba umwami akaba n'umusizi, uwo bitaga Yuhi Mazimpaka. Barabizi neza imvo n'imvano yo gushinga yo kuvuga igisigo yise ngo sinzongera gukunda ukundi. Muri bwa busazi bwiwe yagize gutya bayiciye umuhungu, aza kwisanga ko yibeshye aho yavanye icyo gisigo yise ngo sinzongera gukunda ukundi. Ibi byose ukabona ko mu by'ukuri umuntu uta Paul Kagame hari ibintu byinshi cyane atarimo kwiyakiramo, kandi aho bigenda bituruka twese turahazi. Urabona ko mu by'ukuri umugabo yaragiye yidoderaho constitution, agira abantu nka bayivode abidishi, abibuka umugani w'umwidishi aho bamudodeyeho uruhu rw'imparage rukiri rubisi nta kibazo yari afite, ko tangiye kumara urugendo n'umukanda ko ataka abandi bakavuga bati yego umwidishi yego umwidishi. Urabona ko na Paul Kagame ibibazo byiwe birimo biragaragarira mu kudashobora gutekereza. Ushobora kuba bishoboka ko hari ibihugu bimubwira bati ibyo urimo byose Ingabire agomba kuzaba perezida, nta gitangaza cyaba kirimo, kuko no muri Senegal Basonko bavuye muri gereza aka kanya batsinze amatora. Ukabona ko ariko noneho ikibazo mu kigabo kikaba ingorabahizi, nuko yanamubujije kwiyamamaza n'ishyaka rye ntaryemera, ariko ukabona ko agikomeza kugenda amwibasira. Iriya twabyita ko ni ubwicanyi ntawe bitane, kuko ukubona wa perezida w'igihugu akuvuga ibintu nka biriya ntuzikeka ko Ingabire ahahira hehe, Ingabire ajya mu misa hehe, Ingabire atembera hehe. Ibi ni ikibazo tumwe tubona ko mu by'ukuri umuntu wita Paul Kagame arimo kugenda amwica mu buryo buri bwo mu mutwe. Aho ukabona ko ariho nkunda kugaruka mvuga ngo umuntu wita Paul Kagame ni ikigwari, uretse n'ubusazi aragenda atugaragariza ibibazo yaba afite. Wumvise ko yavuze ko ngo memu ngo ari ngo n'abantu bo mu maofisi akomeye, abo ni bande? Tuvuge ko se ko ari guverinoma y'Ubwongereza, tuvuge se ko ari guverinoma ya Amerika imubwira iti Ingabire bite ko tubona agomba gusimbura. Ibyo byose Kagame ntarimo kubwira abanyarwanda ikibazo afite, ahubwo arashaka kugihirikira kuri Ingabire kugira ngo amwangishe rubanda, noneho we abe inosenti imbere y'abanyarwanda atubwo mubona ibintu bimereye nabi ni ukubera uyu mudamu aba bampatse ibihugu barimo gushaka gukoresha. Yanabivuze natwe yatuvuze babyumvishije ngo twige dukoresha ngo imvuga nkoranyambaga ngo dukoreshwa na ba bandi. Ese byamugendekeye gute ko twahemutse abavuga badukoresha bahoze ari we yari sherishusho mu gitanda kimwe? Byagenze gute kugira ngo habe divorce? Ni hejuru y'amikorere mibi bwa bwicanyi bubi za polisi ziwe zinyanyasa abanyarwanda, kwiharira imitungo, kwiharira ubutegetsi, kwica no kufunga ndetse no kuburirwa irengero kw'abanyarwanda. Ibi byose nibyo byagiye bigenda bituma amaboko amwe n'amwe agenda amucikaho, kandi kuko n'ibintu bigaragara. Uko nako umugabo rero we ntarimo gushaka kwerekana ikibazo nyine zinafite, ako twe tutinze mu rugamba rw'imyaka ibiri. Turabizi ko umugabo yatangiye intambara zo muri Congo, azitangira abizi neza aho byerekeza, yibwira ko umuhigo ukiri wa wundi. Ariko ukabona ko mu by'ukuri umuntu bita Faci Felix perezida wa Congo yakinnye diplomasi mu rwego hejuru n'abafatanyabikorwa biwe bakageza ku karubanda, bagashobora gupitira hakorobye
umuntu bita Paul Kagame na sistemu yakinnye imashini yiwe, ukabona ko bimaze kugenda bitanga umusaruro diplomatique. Abantu bagiye bakurikiriza intambara zigitangira, babwiraga ko Congo uburyo irimo gutwaramo intambara nta kibazo kirimo, abavugaga bati wenda se abakongomani barasinziriye, ntabwo bari basinziriye, ahubwo bari barasobanukiwe n'ikibazo cya Paul Kagame n'imva n'imvano z'izi ntambara. Kuko nibyo bajya bavuga mu Kinyarwanda ngo iyo ubonye imbwa mu giti ntukajye wihutira kuyimanura, ugomba kubanza ukamenya uwayimanitseho kubera ko nta mbwa yurira igiti. Ibyo nibyo ubona ko Congo yasobanukiwe n'uwo mugani, ikabanza kureba ese ni bande bamanitse uriya mugabo hejuru hariya, ku buryo agira kari akagihe akinuma Mufezeri Dogeri Rambo w'umukinyejana cya 21. Ibyo tukabona ko mu by'ukuri rero gutsindwa kwiwe kw'izi ntambara yari arimo no gutsindwa kwiwe kwa Vision 2020 yabeshye Abanyarwanda. Murabizi ko yabeshye Abanyarwanda ko muri Vision 2020 bazaba bameze nka Singapore, ako twese tukaba tubizi neza ko uretse amahoteli yubatse yiwe na za Nyarutarama zituyemo indobanure, ibyo ntimugatinye kubivuga, kandi akarenga n'ibyo mu byo agashaka gutwara ibya rubanda, aho usanga nk'umugore washaka gutwara za Kangondo ya mbere n'iya kabiri bamaze kuyibatiza ngo nibanyahe. Ibi ni ibintu tugenda turikubona ko umugabo rero afite ibintu birimo kumunanira, afite ibintu birimo kumugonga, agashaka kuvumburira amakara kuri Ingabire. Ingabire afite ishyaka yanze kuryandikisha, Ingabire yabanze kuyiyamamaza, Ingabire aramushakaho iki? Ahubwo ikibazo umugabo misinye turimo tubona z'uko arimo kunanirwa, ibyo yapanze byose bimugwanye mu mazi. Kandi kuko twagumye buri munsi nahoze mbabwira nti buriya mu mujenerali wese agira intambara nyuma arwana, yatsinda akamumarishari, yatsindwa agapfukamira uwo bahanganaga. Ako nkuko musanzwe mubizi ko Kagame ari ikigwari, ibyo ntabwo yabikora ngo apfukame imbere ya Faci, azemera abana ba rubanda bose bashiririza Kanyabayonga, ariko we ntiyifuza kuzagenda wenyine. Ibyo bikaba bigenda bigaragara ko mu by'ukuri namugaye cyane, uretse no kumugaya kandi buriya abantu tugomba kugaya ni abakimukomera amashyi. Urabona mwe kwiyamamaza ukuntu ibintu bimeze hano, bo tugomba tukavuga tuketi lakini tunavuga ngo bariya bose dufitanye urubanza, bariya basirikare nyankunda kuvuga inti bashatse ba kadiriya, kubera ko harimo kuberekeza ntabwo ari heza. Kuko ikigaragara cyo sinye za nyuma wazibonye kwifatira mu mwari mutegarugori agatinyuka kamutuka ngo ka kandi ngo ka kadamu ka kadamu gatoya kavuga ku mujenoside ni yero uravuga ati wa muhutukazi niyibagirwe ntago yatuyobora ntagahora igihugu cyo yirengagiza wiregura yubatse ntagahora rwubatse arabarubanjemo hari n'abazarujyamo nyuma yiwe. Akakaba ari n'ubugwari kuri FPR kubona mu myaka 30 badafite uwasimbura Paul Kagame. Iki nacyo ni ikindi kibazo, ni ishyano u Rwanda rwagushije. Abanyeka ko mu by'ukuri ibyo yavuze ntabwo ari Ingabire yaje kushyira hasi, ahubwo umuntu bita Paul Kagame yarushijeho kutugaragariza inivo cyangwa igipimo cy'ibisazi aho bimugiranye. Ikibazo rero naba kimuri inyuma, ubwo ni ba bandi bakiyobotse Mwami Yuhi Mazimpaka. Abanyarwanda bamwumvise cyangwa bamwumvise avuga ariya magambo, bazi Victoire, bazi aho igihugu cyacu kigeze, bazi inzara iri mu baturage, bazi ukuntu bahonyora Abanyarwanda nyine bari mu gihugu n'abari hanze, ndetse bashoje Abanyarwanda mu ntambara, abana bacu barumuna bacu benda gushiriramo hariya muri Congo y'Iburasirazuba. Wabasaba iki ku byerekeye Kagame? Twamutabara dute niba koko yarasaze cyangwa arwaye? Abanyarwanda bamumarira iki? Ni ukumureka agakomeza? Cyangwa abasirikare bamumarira iki? Abasirikare b'u Rwanda, abanyapolitike, si ukuvuga ko nitubivuga siko bihita bigenda, ariko nibura twabizi. Ni iki cyakorwa kuko kugira ngo Kagame acecekeye? Se buriya madamu we Jeannette aramwumva iyo yifata mu gahanga tuka umubizeyi, kandi nawe afite abana n'abuzuku. Ikintu kigaragara cyo ubutegetsi bwa buri mu muhanda, ubutegetsi buri mu muhanda bwabuze ubutoragura. Jean Marie Vianney akakubwire ubutegetsi buri mu muhanda bwabuze ubutoragura, kuko umugabo we ntacyo abahishe. Icyo afite kubaha ni ibitutsi, icyo afite kubaha ni ukubahuka. Nkeka ko mu by'ukuri ubwanga abasirikare, nta basirikare dufite, kuko dufite baba generali biwe yidodeye
Erega burya fata umuntu se ukamugira umwicanyi warangiza ukamuha amapeti ushaka ayo ari yo yose, turabizera abasirikare barimo batekereza, ariko igipimo barimo berekezamo urabona ko umuntu bita Paul Kagame yafashe sitiri y'umuntu bita Hitler. Hitler mu minsi ye ya nyuma ubwo intambara zo gufata Uburusiya zari zimunaniye zitangiye kumwinjirana mu Budage, buri ku myitwarire yatangiye kugira aho abajenerali bose bari bikanje, bose abacunaguza yicamo abashaka abantu bari aho ngaho abafite mu ntoki mu gipfunsi. Urabona ko nta basirikare tugira, nta bajenerali tugira mu gihugu kizima gifite umujenerali, ntabwo Paul Kagame yavuga nka mbere y'ubundi. Sinye z'uko umugabo yarangiye zagaragaye kuva mu myaka itatu ishize ni ibintu bigaragara cyane. Aho ukavuga uti mu by'ukuri abapolitisiye bo muri cya gihugu ntabahari, nose turavuga babiruta muri PSD bakubwira ko bo badashobora kubona umukandida udusimbura Kagame, nose tukubwira bo muri za pedeizaki no mu by'ukuri kugumya kuvuga ko tuzagumya kuvuga kuko ibi byose turabishyira on record. Aho nkeka ko nkunze kuvuga inyuma y'ibi byose bari abagabo bayoboye igihugu dufitanye urubanza, birimo birigaragaza cyane kandi amateka hari icyo azababaza. Nkumya kuvuga ngo twagumya gutekereza ubu ikibazo ntabwo ari Kagame, kuko Kagame w'ibyarimo nawe ntabizi, umurwayi urimo kwigendera, ibisazi byaramurenze, yumvaga ko yavugaga yaravugaga bikakoreka akica bigakoreka akica agataka bati ngaho icecekere mama ni bya bitera hamwe, ubu ntabwo bigikunda, ubu ntabwo bikimukundira. Ukabona ko mu by'ukuri rero izi ntambara avantire yinjiyemo zigomba kumusaza, byo birumvikana cyane. Yariyamaye amafaranga yo mu Bwongereza urayibona, ibi ni ibintu turimo tugenda tubona, aba ba Macron nabo bari mu gitanda kimwe tugenda tubibona. Muri UN intambara zirimo turimo turazireba uburyo zirimo zizamuka, tukabona ko timu ya FARD ya Congo igumya kugenda diplomatically bawininga terre, kandi ibintu byigaragaza intambara yaratinze nibyo, kandi koko intambara diplomasi nta bisubizo byihuta iyo bibaho, ariko iyo bitangiye kuza bya musaruro nimo turimo tureba, ukabona ko umunyagitugu kwiyakemo kumunanira nk'uko Hitler yabigenjeje mu minsi ye ya nyuma nyine na porogaramu, ukabona ko ariyo stile arimo yo gushaka gucicikisha uwo ari we wese, gushaka kwerekana ko ibibazo afite, impamvu yumva arimo gutsindwa intambara ari Ingabire. Ntabwo Ingabire ari umusirikare, ntabwo Ingabire bamujyanye muri ziriya ntambara. Izi ntambara zitangiye tumubwira ko azazitsindwa, tumwereka n'uburyo azazitsindirwamo, ariko gumya kwiringira bano babidishya bibe ngo ni ba James Kale bande bose, ntacyo tutambwiye bati va muri Congo intambara uzayitsindwa kandi uzahasebera. Ariko ukabona ko mu by'ukuri nk'uko bajya bavuga ngo ibigeze hejuru byose biramanuka, kandi koko bayivuze ukuri ngo ko inkende igenda izamuka igiti ni kugenda mu bushoshe bw'igiti ni kugenda irushaho kugaragaza ubwambure bwayo, kandi bayivuze ukuri ngo iminsi y'inkende iyo yageze ngo ibiti byose biranyerera. Ubona ko ba bacuti ba Kagame bose basigaye batakimwikoza kubera ko batifuza kuba bari hamwe n'umubembe, kandi koko bigaragara ntabwo ushobora kwihangana miliyoni 12 z'abakongomani zimaze gupfa tudakizemo na miliyoni zindi z'abanyarwanda, kuko abanyarwanda bamaze gupfa ni benshi cyane, bigaragara ko ashaka no kwifuza kuzisasira abandi mbere y'uko agenda. Akaba ari ikibazo gikomeye cyane rero abantu bakagombye gutangira kwitondera, cyane cyane bariya abasirikare, harimo abakiri batoya b'amamajoro b'abakoronel na koronere bakapiteni, ni abantu bari munsi y'imyaka 35. Niba bumva ko bazagurwanirira ingoma y'umuntu uri murangira, ubwo uko bizagenda birumvikana azabashora mu bwo bwicanyi, kandi kizavamo nubwo bitazahitana byanze bikunze, nyuma y'ibi byose azaba urubanza. Ibyo nkunda kubabwira ngo ibyo bigira byose ibyo bakora byose barabikora uno munsi bagifite ubwo butegetsi, ariko nkeka ko ntagahora gahanze uko bizagenda kose ubutegetsi bwa Paul Kagame buzavaho. Ibyo ntago ari kera, ntabwo nkeka ko ari nibyo turimo ku preachinga cyangwa ku predictinga ngo bizaba, byo turabizi neza ko ubutegetsi bwa Paul Kagame buri muri puwemoro. Ikibazo ntabwo tuzi ngo ni ryari ni gute se, ariko ikigaragara cyo nuko atari kera, kandi iminsi iri ku ntoki byanze bikunze, ibirimo kumukoresha biriya birahari, biragaragara ko arimo gutoguta mu birenge, hari ikibazo afite, hari ibyo arimo kubwirwa, ari abo ba imperialist bari baramushyize ku butegetsi barabimubwiye, n'abanga ririmo bamubwiye agomba gustepinga down, ibyo arabizi siwe wenyine babibwiye, na Mobutu abanyamerika barabimubwiye, nta muntu ushije Mobutu gukorera abanyamerika, ariko umunsi warageze bamwoherezaho Kagame bati genda umuvaneho. Mobutu ati se ko twakoranye bimeze gute, baramubwira bati nta kundi ugomba kugenda, ba Sadamu baragiye
abariya bose ba Bokassa baragiye, ntabwo nkeka ko Kagame rero ari igitangaza, we arimo kubifata nk'aho bimutunguye, atarimo kumva uko byagenze, kuko agomba kumenya ibyo bamukoresha, barimo gukoresheje imyanda yivuruguseemo, niwe wenyine ugomba kuyikirininga, akubona ko bashaka kugira ngo abyinjizemo abanyarwanda bose, ariyo mpamvu urimo kubona mwiru ryo kwiyamamaza, abanyarwanda bose abambitse ya mipira ya za ngofero, kugira ngo bose bibone muri cya cyasha cyangwa muri muri ya mes, muri za mese ziwe, ukabona ko ashaka kugira ngo ubutegetsi bwe igihe buzabuhirimye buzahirimane nabo bose bari mu Rwanda, ko ari ikibazo gikomeye cyane, aho dugumya gupredictinga ko byanze bikunze bigaragara ko hari ibisinya zigaragaza ko sisteme ya kiringi mashine izakora jenoside, birimo birigaragaza cyane, kuko ashaka kwerekereza u Rwanda byanze bikunze, turabibona ko nta handi, turi muri 93 mu bibuka kuntu byari bimeze, ni izo mude turimo bigaragara ko hashobora kuba habura gusimba rutariko nyagituguwe, ukabona akavuga ati uko nabisanze niko nzabisanga, kandi byari tubwiye reka nkuko bivuze hari ibimenyetso by'igihe nako bizibihe uko ibihe bigenda, iyo umuyobozi w'igihugu cyangwa umutegetsi w'igihugu cyangwa aba diktatori bavaho, dufate ingingo ku yindi cyane cyane nko mu byerekeye diplomasi. Perezida Kagame yari umuntu protege, yakoraga icyo ashatse, yagira icyo akora nabi bamakuru bagatabara bakajya kumuvugira mu Bwongereza, reka sinakubwira bati ahubwo tuzohereza n'abimukira iwanyu ndetse tuguhaye miliyoni 300 rugikubita. Abanyamerika sinakubwira, Abanyamerika bati uri our kind of guy Harris nibwo ukuntu babivuze, yewe n'abo yajyaga kwica muri Congo bakamuramya bakamwemerera bati ngwino utwara icyo ushatse. Kuri abo bose tugende tuvuga nko mu Bufaransa ibihe uko bibona biragana he? Ikintu cyaje kugaragara cyo nuko abantu bakunze kuba bari mu gitanda kimwe na Paul Kagame, nta mahirwe babigiriyemo. Urabona aba premier ministri batatu mu Bwongereza ku ino dosiye y'impunzi, niwe wazanye ikintu cya tipotipo, ni uko kuri iryo jambo naryigiye iwawe. Paul Kagame akaba yarigize tipotipo mu kinyejana cya 2021, aho yumva ko agomba kuza profitira cyangwa agacuruza abimukira. Ibi ngibi twabyita kwa bucuruzi bw'abantu, nizo business z'umuvumo yaracatse kwinjiramo, nkeka ko amarira y'impunzi ya ziriya mpunzi ziba zigwa mu mazi zishaka kwambuka ngo zigire mu Bwongereza, Imana yashoboye kuyumva, ukabona ko diru ziwe ziguye mu mazi, ubutegetsi burahindutse. Tukaba dushimira n'uyu mu premier ministre mushyashya waje avuga ati day one muri ofisi diru za Paul Kagame z'umwijima zigomba guhita tuzishyira muri pubere tukazisya. Kwa babonye ko batangiye kuguza ngo ntibazasubiza amafaranga, Kagame Davos uribuka ko yavuze ko bazayasubiza, ariko twabonye umukuru wayo ndavuga ngo ntayo bazasubiza, of course ntayo bafite kuko aba bayashuye turahazi, amenshi yatikiriye muri ziriya ntambara barimo. Ukabona ko mu by'ukuri byaba mu buryo bwa diplomasi, abagabo ahantu hose barangije kuhanduza, nta hantu hamwe bamuvuga ko ari urutega uretse abanyarwanda twebwe. Biragaragara ko muri community international biragaragara ko umugabo warangije kumwidentifya, byumvikana ko ibi byose ntabwo byikoze. Ni igihugu cya Congo, umuntu bita Perezida Faci wakomeje kugenda arushaho kugenda yumvikanisha agaragaza icyo ubutegetsi bwa Kagame buso icyo ari bwo. Tutirengagije nabo muri opposition nyarwanda, buriya ngo nucira burya bagabanya, hari uwigeze kujya kuvuga Kagame avuga ngo abo ngabo ngo ntacyo bazamutwara, ngo ku ma YouTube n'iki ngo ntabwo bazamuvana ku butegetsi, ngo kubera ko bafite igisirikare kinini cyane. Ariko byose ukabona ko mu by'ukuri birimo bimusenyukiraho n'ababireba, ukabona ko ababajwe n'uko ubutegetsi umuntu burya wigeze gukomera atinya guhanuka, ni ikibazo cyane. Yageze mu bushorishori kandi twese turabizi neza ko umunyagitugu hari ibyo bita time to rise na time to fall. Kagame rero yageze kuri some, nta kindi gisigaye uretse kwibona arimo amanuka, akaba arimo arwana no kugira akaba arimo areba hasi agiye kugwa,
akagira muzunga akagira igihunga cyo kibazo afite ibyo byose ariko bikaba bigaragara ko mu by'ukuri ari ya politike y'ubushwanyi n'amahanga we yahisemo muri cya gihe yavunaga umuyaka yongeza uwundi ariko ukabona ko mu by'ukuri aho diplomasi yiwe igeze uyobowe na Nduhungirehe nawe urabona aho umugabo ageze kugeza ubwo yumva ko asimbuza Vincent Biruta akamusimbuza Nduhungirehe ukabona ko umuntu bita Nduhungirehe ngo ari shefu ari bosi wa Kabarebe James Kabarebe ubona aho ziriya nkotanyi zigeze mu by'ukuri igihugu kirabananiye ubutegetsi wavuga ko buri mu muhanda bwabuze ubuturaguro ntabwo yaba yibeshye kuko urimo urabona ibintu bitambuka iyo tuza kuba turi mu gihugu gifite abo twita abajenerali nyabajenerali ntabwo byakageze hano kubera ko ibimenyetso biragaragara byo gushyira ku iherezo ubutegetsi bwa Paul Kagame aho ukabona ko nk'uko yavuze ati ni ibifobagane nta bajenerali bahari muri kiriya gihugu nta bakoloneli bahari hari abasirikare b'umugabo yiremeye yidodeye batazi icyo gukora akaba ari ikibazo dufite kandi gikomeye ariko ibi byose nkeka ko ntawe uzagira urwitwazo rwo kuvuga ngo twari dufite ubwoba twari tugira gute ese ubundi umujenerali ugira ubwoba aba ari jenerali wa wapi kuko ari bajenerali kenyege koloneli ugira ubwoba aba ari koloneli wa wapi kuko aba ari bakoloneli kenyege badashobora gukadiriya ngo barebe tayimingi yo gusova igihugu hakiri kare n'ibingibi nibyo twabonye muri za 1994 ubwo yageze agafata umwanzuro wo guhanura iriya ndege si uko batari babizi bizaba ukabona ko n'uyu munsi wa none babandi n'ubundi bari muri iyo periyode bakora ibyo ngibyo niburimo kuba n'ubundi bafite gahunda yo kugira ngo bashyire mu mwijima igihugu akaba ari ikintu gikomeye cyane ubona ko mu by'ukuri arimo sisiteme ya Paul Kagame irimo gushyira abanyarwanda mu kaga mu minsi iri imbere hari n'ikindi gikunze kuboneka no kugaragara muri iyi minsi ni uko ari perezida Kagame pe ari abamukorera cyane cyane abamuvugira bariya bita aba porte parole abavugizi ba leta usanga banyuranya mu magambo perezida Kagame yagera kuri kiriya kibazo cy'abimukiramo mu Bwongereza akavuga ati ngo nta kibazo niba bihagarike tubasubize amafaranga baduhaye kuko nibo baduhaye nyine iyo nshingano yo kugira ngo twakire izo mpunzi niba zitaje rero nibatubwire tubasubize amafaranga yabo bwacya umuvugizi wa leta ati reka reka da ati ibyo ntibishoboka ni ukubera ko hagati aho bakennye bakasanga nta ukinisha inkuba nk'abantu niba bavuze ati icyampa inkuba ngo inkubite umuhazumu umurabyo ati nivugiraga ati nivugiraga none abandi nabo premier ministre w'umwongereza aravuze ati iriya kontra turayihagaritse it is dead kandi amafaranga yayo tugomba kuyasubizwa tukanakora nkete kugira ngo twumve neza icyatumye u Rwanda rubona miliyoni 300 z'amapounds kandi ntacyo rwigeze rutumarira kandi n'umushinga batangije ari imorale n'umwami yarabivuze na Archeveque wa Canterbury yarabivuze n'amashyaka yandi n'abalodzi barabyanze na za ONG zirengera ikiremwamuntu zarabyanze none umuvugizi wa leta ati reka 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 da ntabwo dushobora kuyabasubiza kuko barayaduhaye ntayo twabasabye amategeko ni uko abivuga reka turebe ko kuko mu Rwanda buriya hari abatarabibonye neza bakurikira za YouTube kurusha uko bakurikira televiziyo y'u Rwanda reka tube icyo umuvugizi wa leta abivugaho noneho ubikoreho komantere ntabwo bivuga neza ntabwo yigeze ateganya ko amafaranga azasubizwa icyo ni icya mbere icya kabiri ntabwo winjiye umbwira uti abongereza bari kwishyuza ntabyo bavuze ntabyo bavuze kuko babivuga uba winjiye bimbaza uti he turashize abongereza bari kwishyuza barishyuza bahereye he ko ntabyo amasezerano ateganya barishyuza se n'umwenda batanze barishyuza se n'inguzanyo batanze hanyuma barishyuza se u Rwanda hari ingingo n'imwe u Rwanda rwigeze rwica muri aya masezerano ngo bibe intandaro yo kuvuga ngo ngaho mwisha amasezerano nimusubize ibyo mwahawe nibyo icyo nacyo nta gihari ikindi ni ukuvuga ngo niba Ubwongereza ari bwo bwafashe icyemezo cyo kuza gusaba imikoranire
n'u Rwanda babiganiraho iyo kirekire yewe bijya no mu manza murabyuka amaze kuyasinya yewe bijya no n'amasezerano navuga avugururwa agira ibyiyongeramo nyuma y'ibyavuye mu manza aba noneho trite mbere byari yarishyizwe mu kuno n'ibihugu byombi noneho bica no mu nteko z'ibihugu byombi biba amasezerano mpuzamahanga ariko niyo ari amasezerano mpuzamahanga buryo hateganywa uburyo wayasohokamo uraje urasabye ubufasha mu bwenyeranyijweho amasezerano murasinye ahindutse amasezerano mpuzamahanga mutangiye kwishyira mu bikorwa burake bitumvuyemo muvandimwe François wumvise amagambo akoreshejwe na mukuru arinda ni umuntu wize amategeko yabaye procureur general mu Rwanda ubu bavugira leta ntabwo rero ari umuntu utazi amategeko niba warabitekerejeho iriya mvugo ye ivuguruza ibyo perezida Kagame yari yavuze mu minsi ishize bitewe n'iki bitewe n'iki ni uko perezida Kagame basigaye bamuvugiramo rikijyana cyangwa ni uko nta bushobozi bafite bwo kuyasubiza ibi byose turabyibuka ko ubwo twarimo duharanira kugira ngo ziriya mpunzi zitajyanwa mu Rwanda kuko natwe tubizi ko n'abanyarwanda ubwabo barimo guhunga twagumije kujya tubabwira ko ariya mafaranga bariye nta nubwo banayemeraga kugeza ubwo abantu bakomeje gupushinga noneho bakemera ko noneho banayatanze noneho n'igice cya kabiri miliyoni ijana na mirongo ine nazo bakazohereza ku buryo bwihuse cyane ibi byose rero arimo yivugisha ayo masezerano ngo ntacyo bivugaho idavosi uriya yabivuze ko bazasubiza uriya rero umugabo we yagiye kuvuga wagira ngo ntabwo arashaka kwigira injiji yego n'igisahiranda turabizi arira ku muziro ariko ntabwo yirengagiza ko nimba guverinoma nshyashya yavuze ko izakora odite ntabwo ari umuswa cyane kuburyo atazi odite icyo bishatse kuvuga ese ubundi ayo mafaranga yahawe nde nimba yanyuze hehe transagisiyo zanyuze hehe ushobora no gusanga umugabo yaragiye hariya mu Bwongereza akayakubita mu ndege akaza muri mu bikapu byuzuye akajyana iwe mu rugo ibi byose ni investigation bizakorwa bikagaragara ese ubundi amafaranga yanyuze mu zihe cano ese yagiye mu kigega cya leta muri minisitiri w'ububanyi n'amahanga yanyuze ibi byose ni tugomba kuzamenya ushobora no gusanga zari diru hagati y'abagabo babiri cyane cyane ko tubizi ko ushobora no gusanga yose atarayariye wenyine turabizi ukuntu bikora ushobora kuba wamwemeye izo miliyoni magana angahe akagira izindi agarura akagabanya abari abapolitisiye bo mu Bwongereza ariyo mpamvu bashaka kugira ngo bazabe iryo tohoza ahantu bigeze kubivuga ngo uriya premier minisitiri uvuyeho ngo ashobora kuzahungira muri Californiya hari ibintu barebera kuri uriya mugabo hari amanyanga byanze bikunze harimo ruswa byanze bikunze hagati y'iwe n'umuta Paul Kagame kuko inzira amafaranga yanyurijwemo n'uriyo byihutaga cyane ubona ko mu by'ukuri harimo amanyanga menshi cyane aribona bo barimo gutekereza ko bashobora kubirayo ariko urabizi ko amafaranga y'abazungu atari ko bigenda kubera cyane ko tubizi ko leta y'Ubwongereza isanzwe hari igice kinini cyane ku ngengo y'imari y'u Rwanda yongeramo amafaranga kandi atari makeya ni amamiliyoni atari makeya nkeka ko batanayashubije mu gihe cy'imyaka runaka bazahagarika imfashanyo babahaga bakabwira bati mufate muri ya yandi twabahaye ibi ni nabyo turimo tugenda turi ukuntu ko ariko bizagenda uko bizagenda kose akaba ashaka kugira ngo ase n'uwerekana ko nta kibazo gihari ariko mukuru arinda arabizi neza ko amafaranga y'abazungu badapfa kuyaheza cyane cyane ko aya Paul Kagame aho yahishe barahazi ahagura aho ayo mazu hose barahazi bikwereka ko mu by'ukuri niyo mpamvu iminsi mbabwirini umuntu bita Paul Kagame ashobora kuba yibeshya ko ari umukire n'umuryango we ariko bashobora kuzabakene nk'abandi kubera ko mwibuke ko igihugu gifite inguzanyo za biliyoni ibihumbi bine magana ane y'amadolari y'amanyamerika ibyo byose akaba ari amafaranga tutazi aho yagiye nayo yose rero agenda yongeraho bikwereka ko bizagenda kose turabizi abazungu ukuntu bakora hama akawunti yabo ari barahazi mu gihe bazabishakira mu gihe runaka barayaretse arimo arakora amafaranga bazagenda bayafate bayagabagabane hagati yabo ibyo kuvuga ko batazayishyura byo ni ugusetsa imikara no kurangaza abanyarwanda warabizi neza yuko buri bwo bitangiye kuriya iminsi y'umunyagitugu ndakumenyesha ko irimo kugenda yipangura ibi ngibi byaje kwereka ko ibihishwe byose bigiye kuzajya ku karubanda kandi niwibuka neza muri izi porosesi zo guharanira ko impunzi zitageramo mu Rwanda uribuka ko
hari ngo ingingo enye birinze kuvuga ari sije enye birinze kuvugaho ngo babivuzeho hari igihugu ngo cyangwa guverinoma yahura n'ibibazo ngo yahitigwa jensi birumvikana ko ese n'ubwongereza bavugaga cyangwa ni guverinoma y'u Rwanda bigaragara ko ibyo bagize ubwiru niho bishingiye niho investigation zizatwereka ibyari bikubiyemo ako nkuko dusanzwe tuzi mode operatoire ya Paul Kagame na systeme yiwe ukoresha ruswa corruption byanze bikunze harimo ibintu binuka mwiriya deal yiwe n'uriya premier ministre uvuye ku butegetsi kabona ko mu by'ukuri rero batazi uburyo bazabisohokamo kuko igihugu gisanganywe ubukene bukomeye ayo mafaranga sinzi niba afite miliyoni 500 z'idolari ntabwo ari amafaranga uboneraho cyangwa ugira gute kandi ukabona ko n'igihugu gifite ubukene ariko bikwereka ko umuntu Paul Kagame nubwo yibeshya ngo afite za miliyari ako byanze bikunze nkeka ko ibyo izo miliyari avuga zizaribwa n'ababereyemo imyenda kuko ntabwo ari abonyine turavuga na za Katari amamiliyari yabateye turavuga n'amakompanyi menshi cyane hari imanza nyinshi cyane z'ubucuruzi ziri mu Bwongereza ziri ankuru izo zose bazirega mu Rwanda ntibajya bibwira abaturage ariko umukuru wenda arabizi amadosiye turayafite wenda nuko umuntu atabishyira ku karubanda ariko ibyo byose birahari hari imanza nyinshi cyane bwa butegetsi bwa Paul Kagame bwagiye buhuguzamo bamwe mu bashoramari bakaba bari mu birego bikomeye bahora mu Bwongereza baba bari muri za audite aho bari barazamuye muri Rwanda Reveni ngo berekane uburyo amafaranga y'u Rwanda ayinjira n'uburyo akoreshwa byerekana ko byanze bikunze hari ayo batajya bishyura cyangwa batajya bubahiriza amasezerano baba bagiranye n'abandi byo tukabona ko mu by'ukuri ari ibibazo bikomeye cyane kandi ibyo byose bikaba bishingiye mu Bwongereza imanza z'igihugu cy'u Rwanda ku bijyanye na finance barabizi neza ko abaruya ba Kigali birirwa hariya bisobanura mu mikoreshereze y'amafaranga ya Rwanda Revenue ukaba guhaye ikibazo kuguma tugenda tureba aho tujya tuvuga tuti igihugu cyacu cyari kujya ukantu ntibabimenya iriya Rwanda Revenue amafaranga bishaka za ari ava mu ngagi ari ava muri za elektrogazi zaje kwitwa za wasake na uko bagenda bendagura amazina bitewe n'aho ibihe bigeze ukabona ko mu by'ukuri ntibabwira abanyarwanda ariko igihugu cy'u Rwanda cyagurishijwe mu kwishyura birimo biramunanira ariyo mpamvu ubona agenda afata amadeni dogosha droite ketse utamuhereje abataramuvumbura bakiyamuhereza yamufashe ko komite europeyene yari yamukupiye ko nkumva ko abatariyani ari bagiye kumusinyira ibi ni bituma turugenda tuvuga tuti ibi byose ni zamaguye ziba zirimo ibibazo ariko abizi ko mu minsi ya nyuma y'umunyagitugu hatabura aba taking advantage kugira ngo bagumye kwandita abanyarwanda kubera ko tubizi neza ko na nyuma y'ibi byose abanyarwanda bazishyura ayo madeni yose Paul Kagame yafashe akasangira n'intoranyo ziwe indatwa ziwe birwa bigura amazu muri za Amerika za Canada n'i Burayi akaba ari ikibazo kinini cyane abanyarwanda bagumye gutangira gutekereza kubera ko nyuma ya Paul Kagame tuzasigana imyenda igihugu kizaba gifite ibibazo by'imyenda ikomeye iri hejuru cyane reka noneho mbere yuko dusoza ikiganiro ugira icyo ubwira abanyarwanda n'abandi bose bakurikiye iki kiganiro ko byifashe mu burasirazuba bwa Congo Rwanda rwakomeje kohereza abasirikare benshi cyane ndetse ejo bundi bavuze ko hagiye 4000 noneho hajeho n'aba Ugandans na abo muri PDF nyine boherejwe na Museveni ariko ntibakora umuhungu we cyane cyane ubikomeyemo ariko umuhungu we na Museveni ubwe nta cyumwe ashobora gukora atabanje kubiganiraho na mugenzi we muri iki gihe byifashe bite koko u Rwanda amahanga ararureba ate muri Kongo se byifashe bite kuko hari bamwe batangiye kwiheba ngo Kongo yafashwe byarangiye ariko mu by'ukuri byifashe bite wowe ukurikira amakuru y'iriya ntambara umunsi ku wundi ino ntambara nk'uko twamaze kugenda tubivuga ko ari RDF slash M23 ntabwo twigeze twibeshya kubera ko nyuma amaraporo menshi yagiye asohoka agenda abyerekana ku masatelite barakwereka abayobozi ba makamandazi barakwereka za batayo zose zigenda zisimburana hariya batayo zirenga 20 zingahe zagiye zinyuramo hariya barakwereka abo ba komanda abashinzwe ariya mu operasiyo harimo ba Major General Eugene Nkubito harimo ba Colonel Auguste Ryarasa Migabo harimo abo bita ba Rukika Rusisi harimo abo bita ba Kalisti Colonel Kalisti Migabo harimo ba majoro benshi cyane abo tuna Colonel benshi cyane
mubyukuri ni RDF iri hariya ikiyuti kindi rero nuko ubona ko byahinduye isura ukabona ko muri UN byemejwe ko mubyukuri ari RDF ku rugamba ariyo yibereye hariya ukaba warabonye ko na Amerika yasabye u Rwanda na Congo kubahiriza agahenge k'ibyumwe bibiri kugira ngo habeho ikintu cya kuruwari humanitaire barebe ko imiryango mpuzamahanga ifasha impunzi yashobora kugira ku mpunzi ibi byose bakubona ko mu by'ukuri noneho byarangiye kumwe faca bivugaga ko ariko kivid nta ari igikoroshwa nta kintu kirimo ari RDF ya Paul Kagame ikabona ko mu by'ukuri rero ibi ngibi bibuze noneho guhereza Congo uburenganzira bwo kuba yazakoresha za mbunda zabo bazakoresha ubushobozi bwabo bazakoresha puissance zabo bazakoresha inshuti zabo noneho guhangana na RDF bitakitwa M23 nk'abakongomani bavuga ko twese tuzi ko ari abantu 10-15 bariya bafata bagashyira imbere ariko ama operation yakorwa na RDF kaba intambara tumwe tubona ko ushobora kuzabamo iy'akarere kuko urumva ko na Museveni birimo bigenda bigaragara ko agenda yoherezayo ko nk'uko tubizi mu ntangiriro bari bakubiswe bariya ba RDF UPDF bafasha gufata Bunagana n'igenda isukuma no gufata hariya Kanyabayonga yaragaragaye neza cyane ko ari PDF yatanze umusada kuko RDF kari karayibayeho ariko ibyo tukabona ko mu by'ukuri bigiye gutuma Congo nayo izana ingufu zayo zose turabizi twese ko hari ibikoresho byinshi cyane Congo yari itaremererwa gukoresha hari ibyo bari baraguze byari bitarabageraho ariko ibyo byose nkaba nkeka ko arimo kugenda biza ku mirongo y'urugamba ukurikije kurebye uburyo kuri seka Nyiragongo ku bintu bihagaze ukareba hariya za cyumba ku mipaka ku bintu bihagaze ndakeka ko Kigali babizi neza ko ikizakurikiraho ari offensive kandi wareba ko na UN nayo isa naho yarangije guha umugisha SADC bigaragara ko ari ibintu bikomeye cyane ukababonye ko buryo butunguranye ari abafaransa n'abanyamerika nabo bemera ko SADC igomba kongererwa imbaraga ibi byose ukaba bishatse kugaragara ko mu by'ukuri Urusiya n'Ubushinwa buti tugomba guheza ibikoresho Congo ibi byose biragaragara ko mu by'ukuri umuntu bita Paul Kagame yateguye ino ntambara ariko ntabwo yigeze abona umuntu bita Faci bahurira mu ikorosi rikomeye gukata ariho twese turimo tureba tukabona ko ibintu bikomeye ibintu bitoroshye akaba ariho duhera tukavuga tuti banyarwanda banyarwandakazi izi ntambara zo muri Congo nkeka ko zigiye kugera ku iherezo ibi ni byo umuntu bita Faci yabwiye ati ntabwo duhubuka turimo turakora ibikwiye kugira ngo intambara tuzayirangize burundu tutazongera kumva ngo nyuma y'imyaka 10 ngo hari abandi bavuye ba makenga bavutse hari abandi ba nkunda bavutse hari abandi ba boduwe bavutse nkeka ko ari intambara igomba kuzarangira kandi twese nk'uko tubizi ikibazo cyo muri Congo kizakemurirwa i Kigali kuko igihe cyose iriya ngoma ya Paul Kagame izafata kiri ku butegetsi akarere kazagira amahoro mu bita mpyisi aruhukire mu mahoro yasize ibi byose abivuze ati Congo iriya twayibayemo baratwakiriye murebe ibiriyo Burundi bwaratwakiriye ese mwajyayo za Kenya za Tanzania n'Ubugande murebe ibiriyo ati muraho nta n'ubwenge mugira n'imutekereza ibi birimo birerekana ko mu by'ukuri igihugu cy'u Rwanda cyishyize mu kato Paul Kagame yayishyize mu kato aho turimo tubona ko ibintu bitoroshye aho tubona ko ibintu bikomeye aho tuvuga tuti uko bizagenda kose iyi ntambara turabizi neza ko Kagame na RDF iwe bazayitsindirwamo nyuma yo kumahisha abana b'Abanyarwanda ariko bikazasiga ubusembwa ku Banyarwanda kubera ko tubizi neza ko ari intambara irimo yerekeza nta dawuti ibimenyetso byinshi biragaragara ko nimba ihinduye isura iki Congo ikitwa ko igiye kurwana na RDF ndakumenyesha ko byanze bikunze gutsindwa kwa Paul Kagame kuri mu nzira nawe ubwo arimo arabibona ariyo mpamvu ubona ko asa n'uwataye umutwe ariyo mpamvu ubona ko abagabo barimo kuvuga ibintu bitandukanye aho umwe anyubona akavuga ibi undi akavuga ibi ibi byose biraba bikunze kuba mu minsi ya nyuma imyaka igitugu kubera ko nta koordination yaba afite arwana no kugira ngo umwerekane ko agikomeye ariko tukaba tubibona neza ko umugabo yarangiye kandi izi ntambara byanze bikunze izagaruka aho yaturutse ibyo ni ikintu kirimo kigaragara cyane kubera ko urebye imyiteguro yaba FARDC yaba SADC wareba na appui ya ONU
ukabona ko byanze kunze umunyagitugu agomba kugenda mu nzira izo arizo zose. Kaba ari byo nkeka mubwira abanyarwanda ngo birinde kuko umunyagitugu ashobora kubashyiramo ubwicanyi, ashobora kubakoresha bose kubajandika nk'ubwicanyi kugira ngo atazagira uwigira nyoni nyinshi. Akaba ariho tukunda kuvuga buri munsi ngo banyarwanda banyarwandakazi, nyuma y'ibi byose mujye mwibuka ko Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza. Nyuma y'ibi byose badepite basenateri hari icyo abanyarwanda bazabaza. Icyo nsaba abanyarwanda ni ugumya gutekereza no kwibaza kubishobora kubagwirira igihe icyo ari cyo cyose uriya munyagitugu yaba basabye kugira ngo binjire mubwo bwicanyi bashaka gutegura, kuko byo bigaragara ko ariyo faze barimo. Kuko ubutegetsi bwose bw'inyagitugu muri faze terminali nta kundi biba bimeze, baba barwana no kugira ngo batarohama. Nk'uko mubizi ko iyo umuntu arimo arohoma rero ntacyo adafata kugira ngo ariko yarohoka. Akaba ari byo ubona ko buri muntu ubutegetsi urimo bukora bisaba ubwitonzi n'ubushishozi. Tubwira abanyarwanda ngo bakadiriye barebe kure kandi bamenye yuko nyuma y'ibi byose abaziruvuruguta mubwo bwicanyi babasaba, nk'uko tubibona ibyo aribyo byose hari abazahurira n'amategeko, hari abazahurira n'ubutabera. Tugumye tugaye abasirikare bakagombye kuba abasirikare b'igihugu, bakagombye kuba barinda itegeko nshinga, bakagombye kuba barinda ubusugire bw'igihugu. Ako kabona ko bose bahisemo kuba abasirikare b'umuntu ku giti cye, aho abategeka akabatwara mu izo ntambara ziwe, babizi neza ko zizarangira mu buryo bugayitse cyane, aho buri munyarwanda wese azishyura. Wibeshya ngo ntari mu gihugu, kibeshya ngo uri Burayi se cya Amerika na Canada, nakumenyesha ko iyo fakture ya nyuma ya Kagame buri munyarwanda wese azishyura, buri munyarwanda wese bizamugiraho ingaruka. Murakoze rero, reka rwose mpangarikire hano, nkeka ko tuzafata undi munsi kuko ibintu birimo birihuta cyane. Izi ntambara zirimo zirategurwa turayibona, kandi nkeka ko mu by'ukuri iminsi iri imbere iduhishiye byinshi ku munyagitugu wa Kigali. Uri kuri mute gusohoka ndavuga nti urakoze cyane Komanda François kubera ikiganiro cyiza utugejejeho, kandi nari nabivuze tugitangira ko ufite indi mirimo myinshi urimo ndetse wari no mu kazi, ariko wemeye kuza kuganira n'abanyarwanda. Amagambo meza bagejejeho, kubasobanurira umwuka mubi uri mu Rwanda, uburyo Perezida Kagame ari wagombye kuba imbere y'abanyarwanda bose akabakunda akabafata neza, ahubwo arasubira inyuma akajya kubatuka akajya guhonyora ab'intwari muri bo nka Madamu Victoire Ingabire, abandi akabasanga hanze akabica cyangwa nabo akabahonyora mu magambo, mu bitutsi. Ni ukuvuga ko iyo turebye kandi nawe wabihamije, cya gihugu cyacu kiri muri periode y'umuhenge. Abatabizi bimenye, abatabyemera nababwira iki, bakomeze guhumiriza. Ariko twe turasanga ariho ageze Kagame ubwe, ariko kandi nk'uko wabivuze nanone ashaka gusiga agitwitse habaye indi jenoside, kandi n'ibintu byanditswe n'ibihugu byose bimufasha byarabimenye. Ndagushimiye rero cyane François rwose, naho ubutaha kuko ntabwo twakumarana amasaha abiri tubuze akazi wari urimo kandi ugiye gukomeza. Ndagushimiye cyane kuba wifatanyije n'abakunzi bacu, abakunzi ba radiyo Urumuri, nabo tuzabagezaho iki kiganiro. Nabo ni ku bufatanye bwa radiyo Ijwi ry'Ibiyaga Bigari na Voix des Grands Lacs na radiyo Ubumwe. Ikiganiro nk'uko mbivuze nzagishyira no kuri radiyo Urumuri, kuko ubufatanye dufitanye nabo buratera imbere. Abakeka ko radiyo Urumuri yafunze ntabwo ari byo, ni uko gusa hari habaye utubazo twa tekinike, ariko radiyo Urumuri igiye kongera gutangira. Muziko ari ya sosiyete sivile kandi twese barayikundaga. Hakaba hari radiyo Ubumwe, radiyo Ubumwe iyoborwa na François Mutuyemungu nyine komanda. Nabo ndabashimira kuba bifatanya natwe kenshi mu biganiro kugira ngo tubagezeho urumuri nyine umuntu nka François aba afite, kugira ngo arudukongezemo natwe tubone aho tugana, tutagendera mu mwijima. Urakoze cyane rero François, naho ubutaha. Urakoze cyane.